agusimata nta kindi kintu ushoboye si byo kubyuka wowe wose mwinyi w'isuka nta kindi kintu ushoboye reba igihe numvishe udondaguriza udondaguriza ubwo ngubwanga ni uri bujye guhinga reka kanakumira naze wundire ndavuga gutyo isuka si yawe yanjye nawe uzi ko yakutse ariko mana yanjye none dufite arye isuka imwe aho ko ndabaruye ngwisi aho ko kandi yewe ufite umushi nabyutse nabi unyitonde nta kindi kintu zisibye kubyuka wotsi sinago reka kanakumira naze wundire ndavuga gutyo isuka si yawe yanjye nawe uzi ko yakutse ariko mana yanjye none dufite arye isuka imwe aho ko ndabaruye ngwisi aho ko kandi yewe ufite umushi nabyutse nabi unyitonde ngaha akira tuhaguruka tugende nani mpamvu kugenda nitwaje isuka haguruka sivaye tugenda nani isuka muntabivamo na mpamvu kugenda nitwaje isuka kwe no faye utayitwa umurimo wera amashaza amashaza gusa ubu ngo nzaba indisho ubu hantu tashyiramo ibijumba ngo byere hantu tashyiramo amasaka ngo yere hantu tashyiramo n'ikigori basi ngo cyo kotsa ubu ngo hantu zari bahinga yego ye yego ye Eke ariko wajya ngo nago ugeze uhinga hari abantu bahinga hari abantu bahinga no mu rwiri rwatanye ngano neho uri murabona hano bitonde hahinga amasaka tereye ko yeye hahinga wenyine reka nkubwire nimba ihinga bikero uzayitugi wanyu ngo gute uzayitugi wanyu ntago z'ikintu ndagufasha ndakuzanira amazi yo kunywa saa 5 kanyine no kugera kenda kuzanira n'imyumba ubwo ugiye kununndwa nta kindi ubwo ugiye kwirirwa undiri biryo wanze no guhinga Ninjye washatse arampfunyikiye akwara nakomeye byo mana we mirimira hangaha nzajya kugura undi kabisa mana yanjye nangwe nura mugore wi genda kansiga mu murima naho ubundi dore izuba ngo yamere imbwa gahanga ariko si none ho ndazibamba nzerekeza ubu nabuze n'umuntu n'umwe n'igihumbi koko ariko urabizi kanza nkwere ntago nakitwa n'inzira ngo mbyemere ntago byavamo Nire neza mada. Ko muri guhinga sasa se byagenze bite? Kuri iri zuba nandi bwanje byanyishe ndi kumva neza neza gahanga ka turi. Byihore. Ko muri guhinga amasaha. Byihorere, byihorere. Mu gitano na byutse njya kwahura inka sanje. Umugore nsanga yicaye kure. None ndebera. Sha. Ubu yanze ko tunaza no guhinga amakuru se ho. Ewe amakuru ntayo. Ariko se ubundi uyu murimo umeze utyo ubundi burera. Yewe ubwo nemeruka guhingamo imyumba ati abonye si yaje neza ariko yaraje ubuse hari ikindi kintu washyiramo kikera ko mbona ni mu rutare ndabona ntazi yewe ngiye guhingamo amashaza ndebe umugore azayarinda azayarinda sima ahinze se akitahira arangiye reka nkubwire aho kugira ngo umugore aze kurinda umurimo njye nakugira inama mfite ibitekerezo inama se ngangira inama se wewe ntazera hari haruguru mafite akarima kandi ako karima karira cyane ibintu byose ushyizemo birera nta na kimwe gitera agana yesi mata naho ruguru naho muri buno buce naho ruguru hafi yo kwasindika ubwabo
ndumva wahamenye. Arahantu abonye hera cyane. Rero uwo murima n'uwanjye waba nk'ibihumbi 500 umurima nkawo. Kuntu nshaka no kugura kandi hera hameze neza. Weva ku giti dore umuntu. Ngwino nkwere ku murima uhinge weze ubundi ibintu bigende neza. Shenyoko. Kwigende. Twagiye ahubwo. Zane ni isuka. Oya isuka hano ushaka kuba uyiretse kuko ubutaka bwanjye buroroshye cyane. Ahantu binaku nabonye bibi. Reba ahantu ushyira iyo suka ubundi tugende makwereke rwose ndabizi urahakunda. Na n'ubutaka bwiza cyane bwe. Kanyitsimbe. Gira vuba. Ahantu binaha. Wewe ugira ikibazo nge nta muntu numwe utanzi muri no mudugudu no mu murenge hose no mu kagari baranze wowe gura ubutaka ugende uhinge urakura murima wakurumbi subundi ura murima buriya wakumariraga iki yewe nawe hinze yemye ubona kubwiye ngo hari abahejuru wahingamo amashyamba hano hasugashyiramo ibishyimbo ubundi n'imvura yagwa wowe nta n'ikibazo wagira wowe gura ubutaka ubundi uvuye ku giti ubona umuntu ndabuguze ndabuguze ngiye pasi ugira ngo use amafaranga nina menshi ni 500 byonyine ni make cyane 500 da 500 amashyamba sarongo amashyamba reka nkubwire ibituze ukuntu bisigaye bihenze ntabwo nshaka kutugorana ibi 500 ni menshi reka nkubwire ntabwo ibi 300 dore ni no mu cyaro yego ku 300 ni make erega nange nakubwiye ko impamvu ngiye kugurisha ni kibazo gifite kintunguye ntabwo ari ibintu wenda nene napanze ngiki ngo bihuriranye kandi nawe ufite ikibazo nabonye ko nawe ufite ikibazo cy'umurimo ndavuga ati umuvandimwe reka mufashe ko nanyende mu kibazo ndabizi ko mu kibazo ukuntu bimera nta kibazo 300 yame ndagifite pe ahubwo se ndakwishyura gute wowe yame kuri telefone kuri telefone kuri nomero yanjye ya telefone n'uyiri buyashyire ndiguriye umvura guze wumve ngo hehe no kubana n'ubukene ndahaguze pe nomero se nashyiramo nimero zawe nomero reka nzikubwire izishyiremo tegera vuba vuba 078 iri zuba naryo rega ribaryisha umuntu 078 zuba ni ikibazo 078 93 40 32 yaje dore message mukaruhinda nuwo nguwo madamu rero
turaguze cyane rwose urano nyine ndaguze kandi urabizi nke n'umugabo wawe rwose itibacyaka ngurira gacupa wewe wigira ikibazo gacupa ndakakugurira ariko reka manje nje gukemura ibibazo mfite sawa rero ibihe byinshi eh munsi mwiza nawe murakoze murakoze ye eh